Demkomi ya God Bad Boy shout akula Believer Champion Mosa Konkala Fudity Chad Preacher Conductor Vibulator Mr. Dreams. Bibiri na makumyabiri mwaka mwari mwiteguye muri benshi ariko ibyo dukoreye namwe mwarabibonye uwo mubona kuri screen zanyu aho muri hatandukanye niba ushyizeho kano kanyu gahita ufungura kino kiganiro ubona yitwa Rugamba Jean Claude ariko yamenyekanye ku izina rya DJ Caspi ariko njye akenshi nkunda kumwita DJ Caspi ariko ni DJ Caspi ariko njye yo mpamagaye ndavuga DJ Caspi wagwani yuti wagwandeya so uyu musore mubona hano ni umusore umaze kumenyekana mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu kuvanga umuziki cyangwa se imiziki akaba akora kuri Flash TV ndetse na Flash FM hano mu gihugu cy'u Rwanda akaba akora mu biganiro bitandukanye Himbaza Gospel Show ubwo niho mereye kubakunda ibiganiro bihimbaza Imana twabasuje cyane akaba akora mu kiganiro cyitwa Flash Hype n'uwitwa MC Nario ndetse n'abandi bakobwa babiri b'ababyinnyi ba danje harimo uwitwa Da Black ndetse na Albina right Albina akaba nakora muri Flash Mix nacyo ni ikiganiro gitwika kuri Flash TV akusumana buri cyaka kiganiro kindi wajya gukora muri weekend ku cyumweru kitwa kagute ikindi kintu cyo kuvanga umuziki gusa Mad Tunes akaba nakora ikindi kiganiro kitwa Mad Tunes ariko ijo mwumvishirizina Mad Tunes my people out there Mad Tunes mwabyumvise neza Mad Tunes He goes by the name DJ what? DJ Caspi. Tugiye kuganira nawe tumenye urugendo rwe aho yahereye aho ageze n'ubu ngubu byose urabimenya kuri kamera za Yago TV show na mikoro kuri Yago TV show Caspi turakwakiriye. Ngakoze cyane yego. Meze neza. Meze neza. Umwe mu ba DJ batanga icyizere ko mu minsi iri imbere bazaba ari kuri standard nziza uyu munsi hari uburyo bigaragaza uyu munsi hari uburyo ugaragariza abanyarwanda uburyo uvanga imiziki hari abamaze gukunda umaze kugira fan base kuri platforms zitandukanye yaba Instagram, Facebook, YouTube nabo nyifite na YouTube channel ndetse na za WhatsApp byo ni bimwe mu mbuga nkoranyambaga abantu bakoresha uyu munsi bigaragara ko hari icyizere gitangwa cyangwa se kigaragara buri muntu wese ko umu DJ Caspi mu minsi iri imbere wenda azaba ari ku rwego rwa danje reka duhere ku buzima bwawe DJ Caspi yavukiye he akurira he uyu munsi abantu bakona kuri televiziyo ko wenda ntago bazi amavuna amavuko yawe DJ Caspi okay nkuko wabivuze nitwa Rugamba Jean Claude navukiye muri Gitarama mu buryo bwo gushaka ubuzima nza gukurira mu Mutara mu Mutara ariko rese ntabwo ariho nakuriye cyane kuko namenye ubwenge ndi I Kigali ubona mu Mutara ni Kabarore karere ka Gatsibo mu karere ka Gatsibo nza kuhava bro nibirebire mbuza mbera ndumva nari mfite imyaka igera muri 17 nabaga mu Mutara Gatsibo narongi nakuze ndi umuntu utishimira nyine ku kubaho ntamenya ahantu nyine numva nshaka kumenya tu ndumva naje gucika umubyeyi nibwo nari mfite mama gusa yego njya ahantu bita Tabagwe sinzi nimba Tabagwe ni wacu njye mvuga Tabagwe buriya hariya ni iwanyu njya kujya Tabagwe ariko njye nashaka kujya Uganda niho nashaka kujya ngeze ahantu hariya za Tabagwe urabona ni hafi nyine ku mupaka arambwira ati rero njye nari ndi mu nyobozi inzira arambwira ati nurenga uno murongo barakwica kuko nabonaga imisozi miremire cyane za Gitofuka uri hejuru haba hari akunda kuba ariho n'abantu b'abashumba hagati barantabwo uri bubacike ufite amafaranga uri bubahereze nari mfite 5,000 wari mu mwaka se Caspi nari muri 2013 ufite imyaka ingahe ndumva ari 17 kuko ngo mfite 25 birahurara noneho kiro nakoze naje guhura n'umukobwa arambwira ati rero wa mwana we ibintu giye mu ntago bizi nyine byagaragara ko nsa no nyine n'umuntu ucitse mu rugo arambwira ati se wasubiye mu rugo ko ndi bugushakire tukuyatana mugawa ya ndengeye Uganda ati none ngo tujyane mu rugo ubitekerezeho neza nzagushakira inzira uzaja mugenda kumbe we nyine gahunda yari afite yari ku nkansolinga nyine mbaje kuba natuza ndabireba turagenda noneho
yarafite se umeze nk'umuntu nyine w'umunyagitsure cyangwa se udakunda abana cyangwa utakumva umuntu wanganiriza ku giti cyarambwira ngo reka ngo akazi nyeguye mama franga none uzabone iki kujyana he Uganda cyangwa se nubona ukunzi hano hagume ndambwira ko nta kibazo nyine nta kintu kimvune cya nge narinzi pe bari bafite inka mu rugo arambwira ati rero fite inka nta kindi kintu ngushinze uzajya uyimenya tu yayirire umenye ko yaryamye nk'uko uziko nyine umukozi amenya umwana mu rugo ngiye ubona inshinzwe kumenya iyo nka ubwo mugabo yitwaga nde numve ko muzi se mu mentioning yitwaga Focus tabagwe hagana he urabona tabagwe barazamukana nibitaga niba ari kaborogota kaborogota ahantu gutya hari ishyamba ku muhanda hagana haruguru ku ishyamba niho nabaga ndumva na amazi mbese nk'ukwezi kumwe kuko nago nyine ibyo ibintu nakoraga nabo nari mbimenyereye n'ibintu nishakagamo kugira ngo mbone ubuzima ubwo ngubu nyine narambwira ati wowe kora akabaye banyereka uburyo bahira ibyatsi ntabyo nari nzi ariko nyine kuko nari nzi icyo nshaka nyine ndabigerageza ndabimenya nkajya njyana n'abandi bapeti rimwe na rimwe kuko njye banyikundiraga bakanyahirira njye nkatwara ibyatsi byuzuye noneho haje gushyira hafi nk'ibyumweru nka bibiri numva bitangiye kwanga noneho nza kumenyana n'umupeti wari utuye aho ngaho ariko nawe atangira kuwinshyiramo gahunda zo kujya i Kigali ni ukuvuga ngo njye narwo nigiraga nita kuki ku bintu ngo ngo ukwezi kwageze kuko nabaga mfite ibintu byinshi mu mutwe ndi gutekereza nzagira Uganda gute mu rugo bari barangije kuvuga ati uyu ngo byararangiye baranshatse n'amatangazo najyaga nyumva ndi mu rugo kuko LC Nyagatare itangazo ryaciyeho gutyo rwose mfite radiyo ndi kuryumva umwana wacu Rugamba Jean Claude Uko bamu imyenda barayivuga n'ibiki n'igihe nagende ku buryo itangazo ryagezeho nyine bararirambirwa barariihagarika cyane ariko nari mfite nimero ye mu mutwe nkavuga nimuhamagara biraba bibi ikintu cyaje kubaho uwo mupeti twahuye yari afite gahunda yo kujya i Kigali arambaza se ukora twari twahuye nagiye kuvomera inka ukuvuga ngo navomeshaga litiro cumi n'eshanu pakinge hazi ubu rero ikintu nakoze ni iki naramwumvishe arabimbwira ndambwira ariko ngiye nta mafaranga mfite ati none se washatse ukuntu wajya ubona amafaranga amatangira kumbwira turike zose nakoresha nyine niba kugira ngo mbone iki kitujyana uko numvaga ziranye n'abashoferi baho ngaho ngo niba ari ngo safari namuzi uramuzi yari ufite kwasiteri imwe rukumbi nicyo iyo yagucikaga nabwo yagendaga niba ari saa kumi za mu gitondo akagumenya ari saa cyenda saa kumi arambwira ati wewe ukuntu ugiye kubigenza mbwira inzira ntabwo uzana babika amafaranga se mbwasha wapi kabisa none se ni iki kintu wakora cyangwa wagurisha mbwase bamfashe mbanjye ntabwo nari mbizi ndambwira ntabwo nabimenya pe umunsi umwe nari ndi mu rugo aho ngaho barambwira ati se ko twagize ikibazo cy'amafaranga amafaranga yawe ukaba uzayabona mu kundi kwezi gutaha ubu baguhembega ngahe byari birindwi tuzabyihanganira ntabwo yase ko nari nyakeneye cyane noneho uwo mupeto yari arambwira ati ngiye mbabwira ko mu rugo nyine ngo bafite ikibazo barwaye ambwira mama ararwaye kandi nari nkeneye kumuhereza amafaranga arambwira ati hangana ukwezi kumwe byonyine tuzahita tubikemura ndetse muzayama yarapfuye ubwo baza ku sinzi umukobwa wawe wawe undi nyine we yarankundaga cyane yamaga amavuta yo kwisiga mbese buri kimwe yajyaga no gutyo no mu isoko ngabo nanzaniye imyenda nambaye ikintu cyabaye yaje kuntuma yari afite inkoko enye arambwira ati noneho genda uri hari inyuma ufata amagi uyagurishe nimba mama wakeneye nk'ibihumbi nka bingahe ubu ubimuhaye ndavuga ni ubungubu tayari tukirabonetse uwo mukobwa ndagenda amagara anyereka ahantu ari ndagenda ndayafata ndayagurisha havamo bibiri na magana niba ni na magana arindwi ubwo ngubwo uwo mupeti mpita muhamagara ndamubwira sasa mbonye aya ngaya azatujyana ati wapiti kuko nange naburagaho make noneho ndamubwira noneho reka nkwereke ngiye gutegereza za nkoko zitere
nanoye amajinje nzaje na nyafata gwiriye tubara amafaranga yagije ati naho ngo ni sawa none ubwo inkoko numva gitatse atanjya kureba etu ubutirateye ayo ngo yarite ajya kureba nyine nkasanga niko bimeze kuko iyo yabaga menshi bayakuragamo nonye ngahita nyafata ubwo nkagenda nyagabanya ariko ntarayagurisha nyafite uko navuga niba atakumunza umwe nzayasubizamo ubwo ngubwo nyine inkoko zamaze kugera gutyo batarabivugaho nyine ngenda ngeze gute narayafashe amagi agera muri 10 nangaye ndagenda njya kuyagurisha aho ngaho Oya kabarogota gutya harya hakuriye eh sinzi nimba barameraga n'igiciro kiri cyo gukonya na ayo bambwiraga nyine yabaga rayo amafaranga mbona arabone sabone nsa amafaranga agira tugereje mu 5000 ngo safari no mu petano yanjyanye ubwo nyine icyo giye kwese dupanga urugendo ngiye naraye imyenda yanjye nyifunze nibiki aho kwavuka se nabyo bazi nabyo bari bazi kabisa dupanga kugiye kuza Kigali turaza noneho ubari muye mwaka nakubwiye ari hari kuko nta meze nta meze abiri ningize mpamara kuko nago nabaga ko nzabishobora ibyo bintu ese bazuye nabaga ndyamye umva imvura iri kugwa mu gatondo kwa kundi imvura ibiri mihituka ngo njya kwahira ibyatsi ubwo nyine nawe urabyumva nakoze iki twaraje yarambwiye ati wowe telefone yawe iraze hafi nari mfite aga telefone gatoya ati ndaza uguhamagara imodoka nicaho ngiye no kuvuga ngo narabyukaga nkicura buri kanya none ngeze aho njya mfunga ya bag ya ku muhanda kugira ngo nyine ngo safari ataducika ni ukuvuga ngo ahubwo ngiye imodoka ninjye wayibonye ndamuhamagara ndamubwira imodoka kiciyeho kuko iyo urumva yari yabukinze imyanya yabaga ibukinze imyanya ntabwo wabaga iyo bayihagarika mutavuganye ndamubwira imodoka kiciyeho ati siciyehe ndamubwira iciye hano ukabarogota we yabaga atabagura byumva nyine yahise asohoka ayitegera hanze arambwira ati manuka urumva kumanuka kuvuga akabarogota nirukanka saa cyenda z'ijoro n'imyenda ndirukanka njya atabagwe mbasanga yuko umwanya wanjye wari yawubukinze turaza gutyo ubwo tutararenga aho ngaho ndashaka kutubwire wavuye aho ngaho batabizi ntabwo bari babizi kabisa bumvaga uri bubyuka njya kwahirana none eh bari bazi ko n'ubundi bari bubyuke bakansanga aho ngaho ariko njyewe ikintu nakoze nageze namaze kugera mu modoka nandika message nyandikira wa mukobwa namubwira njyewe wihangane nabonye ko nabo byakunda twari inshuti ni nawe muntu nabwiye nta kintu cyanyu najyanye nafashe ku mafaranga nyine ya ya maji mbabarire ko nakwibye aranampa magambwe asugiye mbwira ndatashye uratashye ndatashye nugira mu rugo mama wawe ubwenda zikusubiye kabaro ndamubwira nta kibazo ndamuguhereza turagenda umujama yanjyanye ahantu muri resitora bitaga kwa maji myani gabuga ubwo mwari ufashe urugendo ruzi Kigali ngo si ikintu umupetuwe yankoreye yaje ambwira ko ngo tuje gucuruza nga janza nyana ngo nyine ngo ncuruze metiyo ngezeyo abo yahamagaye aho abo yahamagaye ahambwira ngo dushaka umuntu umwe ntabwo dushaka abantu babiri njyewe urumva nyine byahise bimbana so nakoze iki nahise nzamuka urabona hano ikabuga ntaho namwe narinzi nazamutse urya muhanda nzamuka uburyo njyana kuri arizo nambwira se ko nshaka akazi mwamaye akazi raga akazi guteka se ntabwo nagerageza ambwira ati noneho ngwino uba uri muri serivisi ibindi uragenda ubimenye turabyemera ubwo ni ukuvuga ngo njye ntabwo nitayeho kubaza amafaranga ariko uwo mumama ntari birya ari umumama mwiza yampaye yamaga 1000 niba ari 10 icumi ubwo ngubwo ni hano hafi ya gare ahantu gare iri n'ubu nabonye akihakorera tu naraje nkomeza ubuzima gutyo ariko nkaba nari mfite umupale wanjye ukora muri Bralirwa bano Kicukiro aho ngaho umuntu uze biranga muri iyo resitora abasore babo none kubera ko uwo mumama nyine waho ngaho mani yarankundaga tu binagaragara kuko nari n'igihe yajyaga nko gutaha akambwira ngo nutabuye mu rugo ujye kuryamana n'abana banjye noneho njye nkava aho ngaho kuri resitora asiga abakozi twakoranye bararaga aho ngaho ajya kurara mu rugo iwe
muringiza matsiko kubaza abantu bararaga batangiye guhemba 10,000 ariko nta nzura abona wabaga he warara oya iyo restaurant yabaga ifitemo ama chambre bararaga mu abakozi noneho abo kubera nyine ikintu nyine abo jama babaga mahanga batekaga bakoraga amasuku n'iki babonaga nyine uburyo mpuzana no mu mama twakoreraga batangira nyine kujya bananku bitatu ubwo ikintu cyaje kubona rayo umubwiye arambwiye ati noneho nzajya mara gukora yuba warangije ibyo ukora duhita tujyana mu rugo kuvuga ngo ngiye narangizaga akazi duhita dutahana mu rugo iwe ikintu cyaje kubaho akazi kaje guhagarara arambwira ati se waretse ukaguma hano mu rugo none akazi kakongera gufungura tukongera tugakorana ubwo kagaze akigiye kingana iki ayaciyemo amezi nk'abiri gusa ngewe nari mfite ikintu cy'ikibazo nanone cyo gushaka kwa gusa neza tu mwenda amafaranga nabonaga nahitaga ngura style kuko nta ntumbero nari nakagira muri njye ngo mvuge ngo ndashaka iki ngiki noneho none ikintu cyaje kubaho akazi kamaze gufunga none natangiye kumbwira gutya ndavuga si uyu muntu azajya nkorera ibi ngibi byose nashakaga nta mafaranga urumva nta mafaranga azajya mereza umukozi ukora mu rugara mufite nahise mpanga nshaka akazi aho ngaho nyine muri ako gace amapeta ndangira akazi ko mu rugo ikabuga ndumva atari ngombwa ko mamenshoninga kuko n'ubu turacyavugana cyane ubwo ngubwo ikintu cyaje kubaho narahakoze amezi angahe agera muri atanu ubwo mama wundi wari uvuye ntiyakwijunditse ngo bimubabaze kugira oya byaramubabaje ariko ndabimwumvise ntambwira ngo yemba nkeneye amafaranga mfite umuryango ngomba kwitaho urumva kandi kereka n'imbuzi kayo amafaranga uzajya uyamo nawe yanze kumbeshya arambwira ati noneho genda wowe ariko basi ujye ungeraho unsure akazi kabaye kafunguye nzakubwira uzo ukore ndamubwira nta kibazo ndagenda wanakora baritonze gato kasipi kuva icyo gihe uva mu Mutara ugarutse hano i Kigali wari utaravugana na mama wawe ngo amenye ubuzima umwana wabayemo nari ntaramuvugisha ahubwo naje kumuvugisha ngeze aho ngaho mu rugo ndamuhamagara arambwira ati cyariho ndamubwira ndacyariho kandi meze neza nta kibazo ugeze mu rugo rwo gukora urugiye gusaba baragamaye ndahakora gusa ntabwo nago bamembaga icumi gusa nabwo ntabwo nabayeho mu buzima bwiza kuko hari umupapa nyine yari afite igitsure cya danje abana be nibaza no kubibona nyine ntibayifate nabo ariko niko byari bimeze yari afite igitsure cya danje nyine ku buryo uwatushaga na gato akaba yagukubita nizera ko ajya we yarankubisira oya ariko byonyine uburyo yakubwiraga byarutaga kuba yagukubita gusa nyine nuko bitaje kugenda neza yaje kwitaba imana yaje kwitaba imana mbonera kumwivuriza urugo ridashira uwo ngubwo ikintu cyaje kubaho uwo mupale wanjye we ntabwo nareka kumuvuga kuko ntabwo mwita pale ni papa pe ni papa cyane kuko ni nabwo mwita yitwa Selin Girora aza kumenya ko ndi Kabuga aje kubimenya aza kunsura ndabyibuka yampaye 20,000 ambwira se ubuzima buragenda ambwira biri kugenda gake gake ubwo muri icyo gihe twaje kuvugana nawe tukaya tuvugana cyane ageza arambwira ati rero uzaze mu rugo njya kumureba anaba sinzi ikintu cyaje kubaho muri urwo rugo ahubwo turashwana ninge narasezeye aho ngaho ikabuga ndasezera nsezeye mpita ngenda aho ngaho kwa pale Kicukiro niho nahise ni mu wihe mwaka noneho twari tugeze muri 2010 yari na gatanu na gatanu niba atari na gatandatu ndagenda mbaye aho ngaho nyumara kubayo nari narabanje kujyaho ariko mu rugo icyo gihe ndabyibuka waje gusubira mu rugo iyo ngo gatsibo nyine mama turavugana ubona nta kibazo arambwiye ase basi komeza shaka amafaranga ariko wibuke ko ugomba gukomeza no kwiga ibintu byo byari bimaze no kumvamo tu none ndamubwira ni rero ndabyumva ariko reka mbanze nshaka ubuzima ho gatoya nzari ukuntu tubigenza haciyemo igihe muri 2018 mama arwara kanseri
ibintu biraho nyine bibikabije cyane ku buryo nta bitaratagezeho na na mezo atanu yashize arwaye atandatu yayisapfa amaze gupfa niwe nari nsigaranye arapfa apfuye ariko umupale wanjye we nta kibazo namugiragaho kuko nubundi ni umuntu wo muri famiye vugani wenyine nuko ariko nkaba nari umuntu udashobotse kuko ntago nari nshobotse habe na gato ndibuka ko twabaga hano kicukiro hafi mu gatenga munsi ya polisi ariko ndi wa muntu ukunda kubyina tu kuko narabyinaga nkumva ariyo life nkumva ariyo kintu cyanjye nyine kizanteza imbere ubwo nyine ndi kugerageza kubyihutisha ikintu cyaje kubaho pale wanjye yarandebya akajya abona ibintu nkora yansigira amafaranga nkagenda nkafata abapeti baho ngaho ba Kicukiro yose nkayihamagara ikaza mu rugo tugateka ya mafaranga agashira nko mu minsi nk'itatu we noneho ni umuntu ucecetse akanyihorera amaze kureba aravuga ati iki cyana rero kizaba igicucu kuko yampaga amafaranga nta kindi kintu nayakoreshaga nayahaga abacuti banjye ntabwo nabaga nagura umwenda uko yari yabaga agomba kumbaza umwenda waguze amafaranga yaguye abyirinda rero nawe akandeka ageze abona nyine ibintu biramurenza arambwira ati rero turicara tuburiya amaze igihe nkureba ariko ntago witwara nk'imfubyi witwara nk'umuntu wabaye ubuzima wanezerewe wabaye ute of course kuva nageze aho ngaho nahise nibagirwa bya bintu byose nagiye nyuramo kuko icyo nashakaga narakibonaga buri kimwe cyose ku buryo wabona Bralirwa aho bakora mu mashifti hari igihe yakoraga saa cyenda yakoraga saa cyenda ataga saa tanu yansiga mu rugo afata amafaranga afata radiyo laptop nkajya mu gatenga arakwa Karirosi nkajya kubyina urumva abapeti babo bose baranyubahaga nta bikoresho babaga bafite ninjye wabaherezaga ibyo ngibyo bibazo nyine bakorereho noneho nakoraga iki nafataga ubwo turi kuganisha nyine mu buryo nageze aho mba DJ nafataga ntuze vacu nkajya mbakatira ama mix turi buze kuza kubyina indirimbo nkazifata niba ari indirimbo ku buryo nyine zitarangira none bariya ntuze snipers sinzi nimbo yizi bababu bariya bose nyine ni abantu nyine bambonaga ariko bakambona nk'iki nk'umwana wo mu mafaranga ariko batazi iki behind y'ikintu cyaje kubanza aho ngaho ubwo ngubwo ndabyibuka yaje kuza asanga radiyo nayijyanye na mashini ni ukuvuga ngo yaje bimutunguye nawe ikintu cyaje kubaho yaricaye arantonganya cyane ambwire se mama wawe yarapfuye ngo ufate nkunage hanze ubwo nyine nahitaga nshushanya noneho bya bintu byose nagiye nshamo nkumva uburyo ngiye kongera kubisubiramo amwereka nyine uburyo iki kintu cyose ngiye kugihindura noneho hamwe yigize gutekerezaho arambwira ati noneho wabuze ikintu ngiye gukora ngiye kujyana mu igaraje ugiye hose nkumva ni igisebo kubera ko nari maze nyine kuba umuntu uzwi aho ngaho muri no muri Kicukiro yose kuko abapeti baho nyine iyo twabyinaga twakoraga amavideo tugapostinga ku ma YouTube nyine numvaga ndi star ubwo icyo gihe witwaga nde nitwaga Claudio ariko ariho DJ DJ Claudio noneho icyo gihe hari crew yitwaga Swag Nation niyo yari ikaze yakurikiraga Snipers ndibuka iriya ndirimbo ibaze nawe ya Babu Gisoka twari tugiye kuyikorera video icyo gihe pale arambwira ati sinzi ikintu yaje kuntega nyine bituma ntayijyamo ndarakara cyane irasohoka habayeho na awadi zo kuyihemba sinzi nimba mu byibuka abayikoreye kava niyo clue nabarizwagamo none ikintu cyaje kubaho natangiye ibintu byo gukunda amaclub kujya nsohoka ariko akaba ariwe wigize kunjyana rimwe ambwira ati ngo ngwino nkwega njyana ahantu atari ngombwa ko mvuga nyine haciriritse cyane anjyana arambwira ati dore ngaha muri club ahubwo ngiye mu kubikora mu kubinkorera gutyo bituma amakunda ubwo byari bigeze muri 2010 hajya plus 250 buriya yahitinze muri muya mwaka
250 ibirafunguye mu gufungura ubwo iyo yakoraga shift imwe ya nijoro mu kimwishi cy'umweru mu kindi cy'umweru ntago iyo shift yakoraga muri weekend ngabari gukora yabaga ari mu rugo ubwo nakoraga iki 250 nge 250 nyine ntago urabije imbere ntago binjizaga umuntu bitewe n'ukuntu bamubona se nta mafaranga nabaga mfite rero agenda nko kumanywa abana nka gacupa k'amazi bera najyaga tufite ngiye mfite agacupa k'amazi ariko naturukanye mu rugo ngiye nkagenda nka paringa nkabyina abantu babikunda bagama amafaranga ata kimwe nuko ntana yabonaga nawo bapetuka bagaga turi kumwe tugatega abamotari nyine tugabacika nijoro kuko nimba yakoraga shift ya saa 9 yatahaga saa 5 ngiye nkaba ndi muri club ariko ndi kurira kwiza nkavuga ubu ngubu yakije moto agiye gutaha ahita mfata moto cyangwa abandi nk'abacika nkabwira ngiye ubu ngubu byambera bibi ava muri club agenda mu rugo akaza agasanga umunasi nawe agasiga igitotsi kibaho kandi naraye muri club ariko intandaro niwe wabitangiye njyana hehe ajya kunyerekaho ngaho ibyo bikoraga mu ibanga atabizi ntabwo yabaga bizi none yaje kumfata aramfata ntiyabimbwira aranyihorera ikintu cyaje kubaho yarambwiye atuzi nagusabiye akazi mu kinamba nsabiye akazi mu kinamba namubwira sinajya gukorana nabonye akazi ariko mubeshye heza i Remera mubishyize mu kabari ahubwo njye ndi kukadilinga ubwo ngubwo ntago bari barabimproposhe wabona muri gumaguma igihe Knowless yatwaraga gumaguma nabaga muri timu y'abafana be noneho after party ahantu nagiye nahataye irangamuntu ngiye kuyibaza umubosi wa arambwira se ko nabonye uziranye n'abantu wajyunzanira abantu nama nimero turavugana ahubwo noneho hakimbwira ibyo ngibyo nese ntangira kumudiringa akazi abyumvise vuba atangira kumbwira ko ngomba kuba ngo supervisor tambwira ntabwo nabishobora ngiye nshaka akazi ko gusefa kose wagashobora yego kuko nari narabikozeho handi kuri ya restaurant arambwira ati noneho we nimba wumva wabishobora ariko ngiye ibyo numvaga nakujyanamo n'ibyo ngibyo kuko n'abanyuziranye n'abantu ndambwira tuzabireba ariko kambanze nkora ibi ngibi noneho kimbwira ngo agiye kunjyana mu kinamba ndavuga kugira ngo njye mu kinamba reka mucike ndambwira ngiye ariko aranaye nabonye akazi ahubwo usa nk'aho twatekereje bimwe ati ngaho noneho genda ndabibuka mu gitondo ndagenda njya kumudiringa akazi ni hano urahazi kwanza ndi wajya gusanga aho twamenyaniye noneho kwahirwa hirwa amakazi ampaye akazi yari afite ahantu gutya imbere yakiye niho yabanzaga gutrainingira abantu nyine bataramenyera nakirayo mu gakondo twari kabagamo nk'amakesi nk'abiri icyumweru cya mbere cya kabiri ntahomba ahita nzamuka noneho njyana kuri club ubwo ngubwo ugukora nk'umuseriveri yamaganga ya buriya ni makumyabiri makumyabiri ku kwezi nyine nkabona barayishimye natamvuye mu kazi ariko nkaba ntagomba kugira gute kwibagirwa mashini nkigerayo nkafungura laptop akubita vacho yanjye ubwo ngubwo arambwira ati rero nta mafaranga ngo utumye weho ihereza icyo wumva ukeneye noneho yambwira icyo ngicyo ahubwo akaba aranyije kuko mba nzi ko nta mafaranga azambaza bya bindi byo kumenyera kurya mu rugo buri cyo nshaka baza n'umuceri nkakwepa nkakoresha komanda ahubwo aho ngaho amafaranga ubwo yageraga hashiranye ni muri mayinazi urumva yankuye hahandi njyana kuri club ndi gukora muri kontwari yaho mvuye muri kontwari yaho bahita banjyana noneho hepfo muri club ikintu cyaje kubaho naje kurwara ndwaye bazanye undi muntu muri ya kontwari afata ibintu ahubwo akajya abikata akavuga ngo ni wawe ndi wabanjemo niwe byagendekeye gutyo ariko ubwo mu kurwara ikintu cyaje kuba naratashye ndibuka iryo joro yaranzerera na Kicukiro yose arimo yivugisha se ubu uyu mwana ibi n'ibi mbibona ku mutima ni niwe wabikoze ariko aranzererana ijoro ryose
nimba aranyanya ari kwa gatsinga nimba ari hehe niho naje gukirira ndakira kuko nago nari nkibona umwanya wo kujya kubyina kandi nicyo kintu numvaga ntekereza kugeza ubwo naje kujya ndiringana n'iyo timu twabyinanaga nkabwangiye nabonye ahantu mwajya muza ahubwo tugakora practice home masaha ine club nta bakiriya babaga barimo ariko club yawe yawe yabaga ifunguye umuntu arimo nshaka n'uburyo nzayancomeka ibyuma aho ngaho bisaba na boss ndamubwira abangaba ni abantu banjye bazajya baza nijoro hano bakatuvuga dusubiriza abantu arabyemera baza nshomeka ibyuma baco n'abaga nyizi bakubita umuziki tugakora practice muri club kuma noneho mu kurwara nsubiyeyo nsanga bankizeho ibyo bintu byose ngiye nta kintu byabaga bimbwiye ngo uri muri mayinazi y'amafaranga angahe nta nshingano nabaga mfite ndabwira nta kibazo ngiye nzayishyura ndakora wasanze barakiza angahe imari ibihumbi byageraga muri 70 kandi nahembwaga 50 icyo gihe nahembwaga muri 50 noneho ikintu cyaje kuba bari bafite umu DJ bamwita Shaggy DJ wawe yitwaga Shaggy ariko akaba ari wa muntu nyine utapfa kwegera ngo akwereke ibintu uko byakabaye ariko mu by'ukuri ngiye vacuro nyizi mfite n'imiziki nz'imiziki igezweho nkaba ndi aho ngaho ndi nko gukora nkumva ari gucuranga ariko nkategereza indirimbo yasohotse nk'ejo nkayobora noneho ikintu cyaje kubaho yize gutinda kuza mu kazi laptop yari iriho mbwira umuseriveri umwe ndamubwira wowe ngo nusigarireho ngiye ni ngiye njye gucurangira bari abantu ndetse urabi ndambwaye ndabizi ndacuranga nsangiye kuri vacu nta muziki nari mfite ariko nabaga mfite iki telefone yanjye aho ngaho Windows rero kwifata ukayishyira kuri telefone irayisoma ugakuraho indirimbo curanga umuziki abantu barabyina ewana bose warinjira noneho yinjiye abona abantu bishimye nambwira ati se bino bintu wari ubizi ndambwaye nari mbizi tibaguha akantu agenda nzanira petit meeting hari hariyo Norris enye nanjye ntabwo nanywaga inzoga ndazifata uburumva ngiye kubera ko nakoraga muri kontwari mfite uburyo nazisubizagamo amafaranga nkayabika aricara aho ngaho muri club areba ukuntu ncuranga arangije arigendera mu gitondo aza kumpamagara arambwira se biriya bintu warabyize ndamubwira yego narabyize wabyigiye hese mubeshya ikintu ngishuri cyangwa ngo mu mugi ntari naza arabyumva urumva nimba yarakoreshaga umuntu utarize ibintu akabonye wabyize kandi ashobora guhemba amafaranga make byari ibintu byoroshye abura ahantu amuhera kuko ari bakoranye igihe kinini uwo mutipe arakumubwira ati noneho ujya uhagera muri wikendi mu minsi y'imibyizi uyu nguyu azajya ashyiramo playlist apfe kugufashaho nawe uruhuke tipe arabyumva noneho njye urumva nabaga naheraga kuwa gatatu kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu iyo minsi ninjye wayikoraga ariko nkora hehe no muri kontwari ubwo ngubwo sinzi ukuntu byaje kugenda mbona kandi kazi ndahava mavuye ariko wa mubosi ukayadukomeza kuvugana n'abakozi babo barankundaga noneho uwo mutipe yaje njye navaga aho ngo ariko mwaho kazi kuko twafungaga kare nkamucaho namucaho nabaga mfite nk'agafurashe nkamubwira se wampaye nkacurangaho kamereza niba ari sikore ebyiri nkazimugurira nkicurangira tu bose akinjiramo akambona akaza akansuhuza bite umeze neza nibyo nangiza gucuranga nkitahira kimwe nuko nazaga nyine atari muri mudu nziza akambwira tu nguwo urategereza saa 11 abakiriya bagabanutse kuko ngo akambwira nyine buryo ki bose atabyemera za mu gitondo nkicara aho ngaho nyine mvuye mu kazi aho ngaho saa 11 zagera nabwo ubwo nabanje kumuguyaguye nyine wenda mbitewe n'ibyo namuguriye akagera akiga akavuga ati noneho asa 9 ndifata ucurange acuranga vacu ariko nkahita ncomekamo flash yanjye namaraga kuyicomekamo nkazikopia kuri laptop noneho nkahita nkuramo flash noneho akambaza ise umuziki ukina ubukuye he ambwira ariko nesisi mashini yawe ndi gukoresha ariko kumbi mfite agafoda nyine nafashe nshyiramo namara gucuranga nkahita ngasiba nkigendera noneho umutipe sinzi defoyaje kugira aserera na bosi asereye na bosi kuko ni wa muntu nyine wumvaga ko aho ngaho nta wundi mu DJ ushobora kuhakora ariko atari we
kuko yabagaze kuranye mfite akazi mbona nko masako nimwe nyandikiye message ku boss naza kuguhamagara ngo ntumwitabe ndamubwira ntari binawe ndi umwitabe naramwubahaga pe ngiye nayo ndaho ngo mu kazi boss koko mbona ramamagaye saa 12 nanga kumwitaba nyandikira message nanga kumwitaba ho ndamamagara ndamubwira se kari ko umamagara byagenze gute ati ntumwitabe Abo bwo nyamuni teranye n'uri ya mutipe kandi we nagenaga kama nkicurangira abyanze byaba bibi. Ageza aho ahereza umu telefone ni nimero ya nyumukozi waho ngaho umukobwa arampamagara. Ambwira zuri he. Ndambwira ndi kukaza ariko ndi guta. Kuko nagomba no kuza nkata nkaca kuko nago yarigize ambuza kuhaca. Yego. Ahubwo yambujije kujya gute kwita abo boss. Ndangije gukora ndahaca. Mace nzanga club Sound iri kuvuga nabi nyine harimo abantu benshi bankubitanye n'abakozi babatengwa niwe twashaka gate wagiye ukaducurangira installation yari yarayinyerezwa mu tipe nsanga yafashe ampli sinzi uburyo yayikoze yanyerekaga iri gutera mu mutuku ambwira ati hano iri gutera mu mutuku kata hano kugira ngo bigende gute akabinyereka byose ngiye nsanga nibyo yakoze none ngiyewe kuko yari yaraminyeretse ndebiri mu mutuku mbikuramo nkozo sound ivuga neza mugende kubikora umutipe numva amfashe gutya kugikana ngwe ngo ibyo nakubwiye ngo ngaka kazi ngo ngukoramo ntambwaga se nakoze iki numvaga ko biri kuvuga nabi nahinje kugufasha ntambwaga ati ngiye ibi ngibi nabikoze mbizi bihorere bitadusoka kavura kari karimo kajojo burwa bani imvura yaguye abantu baza muri club noneho nkisoka nkubita na boss arangura ngo ngina hano ngo shagi yanza kazi yigaragambije igendo curange ntambwaga se kuyambujije ngo ya ango bita amafaranga 10,000 munoki uye nucurange turaza kuvugana nyoma bona ko ibintu biri seri noneho ndagenda ndabikora ndacuranga kuri vacho DJ numwe vacho DJ nubundi ariko flash yangiyo ntago nabaga nyisiga kuko nabaga nziko ndi buciye akama nkacuranga yego bro naracuranze naracuranze abantu bose bakajya bazana ibyo kunywa noneho nge byari profi kuri ngiye kuko nago nanywaga inzoga amafaranga nahitaga nyafata nkayabika ari maze kumenya no gusavinga nibiki byose yego ubwo ngubwo maze gucuranga mu gitondo saa 11 no kuvanga ababounce bahise babuza kongera kwinjira mu mutipe ambwa niongera kwinjira mu hano ndacuranga ijoro ryose riraki ubwo urumva abakiriya ba boss babagara abantu ba hafi nabo bambwa ati mu DJ ufite wao nino ushaka kumwihorere ndakora noneho mu gitondo arampamagara arambwira ati nubyuka koze kunsanga ku kazi tuvugane ndamubwira ngiye mfite akandi kazi urumva ngo narayemo ndatangira mu rugo ndakaraba mpita ngiye ndagaruka ngezeyo ndasinzira bose asanze ndi gusinzira ahita yahise ankimbiza abuse iza kwiruka cyane ubwo wakoraga ibijyanye n'iki serivisi n'ubundi muri restaurant cyangwa yari motel ahita nyirukana kuko n'ubundi niko byari ntago ari ubwa mbere babimubwiraga baramubwira ati uyu mutipe araza kuko nabaga narayaho ngaho ahita nyirukana akinyirukana mu gihe ndi gutaha bambosa baramamagara ambwira ati waje tukavugana ugatangira akazi urumva nyine yari amata bya amavuta mpita ngenda turavugana twumvikana 80 kwijoro taka kukwezi kwijoro kukwezi kwijoro mani oya kukwezi noneho ngiye naragiye amafaranga ndayakorera ukwezi kwa mbere franga nkajya njyamubona neza tu noneho nakoze iki nahise ngiye namubwira wa mupari wanjye ndamubwira sasa ibintu byahindutse ngiye ubona abaye umustari mubwira ibintu byose uburyo nkaze mwereka ama video namubwira ngiye ubu ngo nabaye mu DJ naratse kandi kuko ni wa muntu ni umuntu uri shine nago ibyo bintu kugira ngo bimwumvire n'ikintu kirenze namubwira ate aranyikiriza ati se baguhemba ngai ndamubwira banzamuye mu ntero ndi guhembwa 100 ndanamubeshya ahubwo wazaje n'abakozi mukorana mukaza ku kazi aho nkorera karya nibyo nkora weekend ikurikiyeho yaraje azana n'abantu nka bane areba ubwo ndi gucuranga ambwira ni sawa tugiye utarashyiraho direct ngo nkaba ndi butahe hehe wapi yabagayanyije noneho mbandatashye mu gitondo mbyutse arambwira ati rero byabinabonye ari sawa
kintu yaranzeho namana arambwiye atari kugabanya amahane yawe ubundi wokora nico kintu iyo numbwa ngo nabonye akazi amwaga weho gabanya amahane ubwo ngubwo cyaje gukurikiraho naramubwiye sasa nabonye akantu bakaraga niko kantu kavanga umuziki neza ntagafite nta kintu byamara ari umupeti ari ugafite njya kumwegera yaciye 100,000 bimubwiye arabyumva ambwiye agenda ukazane hano ndagenda umupeti ndamubwira araza na karakazana arayamwishyura ubwo ni tate bunyine cyangwa ni kari karakanuze karaga controller nyine abatabizi babyita tantebo ariko naga controller ariko nako katari katajyanye n'igihe to kakoreshaga vacu amaze kukama ntago nenze uburyo gakora ariko naragenda gafata nacomeka kuri machine none nkajya nakora ahantu nkabisanisha na bimwe njya nkora nkoresheje vacu umva nyine kakagenda gakora bimwe niba ari ibyo nakoreshaga gutyo rutoki na suri ahita mbikora direct bose mitanya namugara sasa nazanye igikoresho gihenze we birasaba kunyongera amafaranga tese iki gikoresho ndakimwereka kumwereka iriya boronye na urabyumva yitaga byemera byihuse ahita akira ku ijana ntangira kujya none nshomeka mikoro nkavugiramo ni ukuvuga ngo none nge nari mfite ikintu bita umutwe ufunze ku rwego rwo hejuru bya bindunga umukiriya ngaza mbwira numvaga nsuzuguye mfite umutwe utabaho noneho haza kuza amezi ageze nko muri atatu ubwo ndi gukora ako kazi haza kuba ijoro rya bonane noneho nkako nateguraga njyewe narateguraga avuga ndariza uruhinja ndabanza nemusinge mvuge ibintu ni bla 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 ubwo ngo nemusinze nyine hahi hacumbe fo ubwo ngubwo ikintu cyaje kubaho yaje kuzana undi mu DJ yapanze umu DJ mwindi iryo joro yitwa DJ Kim ariwe mu DJ ngurenze aramuzana cyungu iri joro ntago babasha kurikora wenyine kankuzanira mu DJ aramuzana bigeze sasa ndimo gucuranga bakiri ati wapi hari harimo na bene wabo ba boss bakoraga mu yo club bambwira ati rero mu DJ uri gukora aho bamwanze ariko byari byandakaje kuko nyine numvise ko nta bushobozi mfite bwo kuba nakoresha abo bantu birambabaza ariko nanjye nkifuza ko nibura n'umukiriya waza kumbunya amuganiwe ya ntabwo nge ndi gukora dere nguriye genda uturanga amugawe ya ntabwo kireka nimugena mukabwira boss nka akavaho yego nicyo cyo navugaga abakiriya banjye none tumaze kumenyera na bose barivumbura bajya hanze barigaragambya muri cya kibuga ngira ngo uraze none ikintu cyaje kuba boss yaraje arambwiye ati jya kubyo mucurange curanze club yose bamanika amaboko ntago ariko nacurangaga ibintu bya atari kurenza uwo nguwo ariko ni kwa kundi wabaga warahuzaga n'abantu noneho mu boss ntago natinya kubivuga n'umuntu naza no kubibona pe ntago yambaniye neza ni wa muntu wabaga wasohoka muri club wicaranye n'umuntu agahita gukata nk'10,000 ejo akagukata andi akubona genda mu mwandikiyo ni icyo ngicyo nta kindi oya walai nawe naza kubibona bino bintu yaragukase koko bro yarankase none afite ukuntu akoresha abakozi be akabakodeshereza amashambure akabica mu mutwe amakuru yawe yose yabaga yafite urabona ntago wabaga wambwira ngo bagiye kunyirukana mu nzu ntago wambwira ngo ntago wariyo yarakugaburiraga kana gutunga yego none ngene narabeshye paleko mba muri ghetto ahubwo ati wamenye ubwenge biranamushimisha akajya mbaza nta kintu wabuze n'ibiki n'ibiki akomeza kunkurikirana umwe ikintu cyaje kubaho twaje gutangira kujya tubana nabi ntange no kugaya amafaranga no kwiyumva cyane numva ko ngiye umuntu kuko umuntu wese yambwiraga ko mbizi ninge mu DJ waba gukoresha iri aki nkumva kari njye ukoresha iri agaraga controller ngiye nkumva ndi pro niki window gitereza aho ngaho none ikintu cyaje kubaho abantu baje kujya barwana mu yo club hari mu bounce yari rukanye ndambwiye se ko yirukanye mu bouncer nibame no mutwe bizagenda gute
nabyanditse muri group twabagamo aho ngabakozi bawo hamwe ngariko ngo uje bamuzima ariko ibyo byabaye namaze kugera kuri televiziyo kuri televiziyo ro ukuntu naje kuhagera nge namaze kujya nabonye nabonye umudije naze kubona ni DJP ari ku isango tavuga ari kubundi bino bintu ngiye kubera iki nabikora none mu kubitekereza nabyuma nari mfite bishobora kuba byakora ibyo bintu ariko nari mfite umujama tu w'inshuti yanjye nge narangiye akaza ahantu abifite ikintu cyaje kubaho naje kujya ku isango nani kuri ku isango nyine ndareba televiziyo ndeba uburyo umutipe abikora none nshaka televiziyo nyishaka kuba najyaho ubwo ngira ngo twari twaramaze kumenyana sinzi umuntu aje kubiganiriza mpurana nariyo nariyo ndabimubwira ambwira sufite ibyuma ndamubwira ati ibyuma nibyo bikeneye kuko arabura akantu bita kombata kombata abatakazi ni bori ituma ishusho riva kuri laptop rigenda kuri televiziyo none nge nkagira ngo ni kombata zino zo muri club bizisanzwe bajyana arambwira ati yo kuri flash ya yaravuye fata kombata yo muri karamu ndamubwira ngende ayifite ati none uzaje do testing turebe ndaza nge nafata indi yo muri club ndayiba ndayijyana kandi mu byukuri ntago ari ikenewe yego ntira wa mutipe ibyuma ndamubwira ngiye ngiye gufatisha televiziyo nzajya ngo akazi tujyane ndagenda kombata yo kuri flash bari bazi ko yapfuye none ikintu cyaje kuba mugisha umutekinisiye waho namuhaye yo ngiyo baranseka cyambwira ati peti wowe urabutazi ikintu gisohora ishusho uzamenya gucuranga gute namaze kunseka banyereka iyo ngiyo yabo nyine yapfuye niyo nini cyane nto ahambwa atari kubundi reka nshokoze ndebe umutekinisiye waho arongera yicomeka siti ikora kandi bari bazi ko yapfuye numva ni nk'amahirwe ngiye televiziyo naragiye mbashyiraho laptop yari MacBook Retina i7 bayishyiraho babona ni mashine nzima ubwo icyari gisigaye ni ukureba ngewe uburyo ncuranga ikiganiro dupanze igihe kizatangirira nta nubwo haciyemo n'igihe kinini njyewe ndagenda ndacuranga maze gucuranga oya gahunda yari irimo ndagenda mbwira bosi ndamubwira ngewe nabonye televiziyo kandi ngomba kwamamaza akabari kawe sinari nzi icyo bisaba ngo kugira ngo wamamaze sinari nzi ngo bigenda gute ndamubwira wowe ugomba kuba amafaranga nkajya ngategura nkagenda nambaye neza ngaragara neza ni iryo tegeko banshyizeho kandi inyungu uzagira nawe akabari kawe nzaga promoting aragenda ampa amafaranga ni ukuvuga ngo hari amafaranga yari ankataguye yarabyirengagije ampa amafaranga mari yari yarangasa amafaranga ndi mideni ryo mu 80 yarirenzeho rero ku kazi ko n'ubu ntayo yigize asohora nta n'ikintu nigize nangiza ama amafaranga ngomba kujya kwitegura ndagenda nda shoppinga ndambara njya kuri televiziyo umunsi wa mbere ndakora mix meze neza kabisa gusa amadefu yagiye abaho nagiye nkina ama audio utabizi televiziyo ya mbere ndabyibuka ari hari indirimbo reka ngukunde ya M.M. Bruston urabizi ni igikava kiraho hari indirimbo ya Urban Boyz na Pasi nayo byari bikava akubita bakambwira ibyo ntago ariko bikorwa nakira indirimbo nta quality yari ifite indirimbo nyine ntago kuri TV nyine urabizi na ama HD nakubitaga ifite nka quality 344 wayishyiramo igahita nk'ibintu bimeze nk'ifu baranyihanganira bambwira ukuntu bimeze indirimbo zawe barazireba mbwira ati noneho ugenda ushaka indirimbo ni ukuvuga ngo nararaga ijoro mu mujyi navaga mu kazi aho ngaho saa 12 ahita njya mu mujyi navaga izindi saa 12 za mu gitondo ndi kudawunilodinga nakoze nk'icyumweru kugira ngo nibura mbe mfitemo indirimbo iyo mbonye nafite ahita nyishaka indi nkayisiba nkagenda nzisimbuza gutyo akazi ngakomeza gutyo rero kuri televiziyo noneho uwo mubosi ikintu cyaje kubaho yewe nyine numvaga ko ntari kuri level yako kabarike kuko abantu baranabimbwiraga mubosi nibwo naje kumubwira nyine ya mesaje nakubwiraga nuko nari ngarutse inyuma ndamubwira ni ko wirukanye umubawunsa ngiye kujya nirwa njya guhirimana n'abantu ndi umusitari abantu banzi ibyo ntibambe n'umutwe nzajya kuri televiziyo ijisho ripfutse nari mfitemo akiyumvo kenshi cyane arambwira ngo ari kuri umusazi ndavuga ubu ngubu yamenyereye kuko nari nsigaye niyenza mvuga televiziyo irahari amafaranga nta kibazo nubwo namureka ndavuga baramenyereye sasa arayandika ndaceceka nijoro birongera barakubitana nijoro ingumi
bamaze kurwana ndongera nandika ni message ndambwira ariko mwabwiye boss basi ejo kirage bazaga gikemura arongera yandika ni message arambwira ariko nguri supervisor cyangwa uri boss ngo nguri iki muri ibyo ngibyo ndaceche ko ari kumujinya ndabufite ariko nkibaza ariko ndu bufaranga mereza nkora kuri televiziyo atangiye kujya amenyera ibi nibiki ikintu cyaje kuba nakoresha iyo mashini nakoreshaga kwanza yari yo kugazika yari Windows yari yo kugazika ndamubwira eh sawa nuko namushubije ariko nkumva ngiyewe nta kintu ambwiye muri ngiyewe nkumva ahubwo ari kunsuzugura mu masaa sita mani habaga igipfunsi muri ho club ubwo nyine bakubita nawo ugahisha umutwe tu ngiye ikintu cyaje kuba bamaze gukubitana gutyo namanuye mixer gakeya comora ho laptop ndayizinga nyishyira muri kontwari fata kontrola yanjye nari maze kujya nyira n'udukobwa tuza kundeba aho ngaho nyine twicaye nk'inyumanya twancagaye kuko numvaga kubona umunsi utarahana ari nyine bya nibyo gupfa mu mutwara ngo nabakobwa numvaga ko agomba kuba ari abakobwa ubwo nyine nuko uvuga ngo harimo n'umukobwa icyo gihe twakundanaga bitari ngombwa ko mvuga nawe yazanaga abandi bakobwa biwe akavuga ati boyfriend wanjye numu DJ arakubita ariko oya manya aranakubitaga byishyo gihe ubwo ngubwo ndavuga ariko umuntu ari kunsuzugurira imbere y'aba bana ibi ni iki ntari kundaburiza kafashwe none atangiye kujya nsuzugura uko nyuba nganangeza n'amafaranga namanuye mixer gake yamita mfata laptop nisunyereza umuntu wo muri kontwa ndamubwiye laptop yifate fata nari ntarugo nangitereka kuko hasi nari mfite stand nacurishije mu biryogo narayicurishije nerekaho mashini mita nyifata fata na controller n'aba people banje turigendera turasohoka tugisohoka igisekirite cyawo kiba kiramfashe ntabwo hagubwo urumva nta mbonzo habaga abakiriya bose babinaze hejuru basakuje bose ubwo nawe yarataratakiri muri biro abwira uwo mu sekirite aramubwira ati wowe uwo mutipe ntagucike nambwiye bro nyegera gato nari mfite stand mu ntoki nambwiye ngwino nari ndi kumwe n'abakobwa nyine nabo bamvuganiraga bose nyine bari bahise bamera gutya ndagenda noneho hari ikintu yahise akora kuko ngibyo ninarabiteguye ntabwo ari ibintu byantunguye iyo nzu ye nabagamo utuntu twanjye twose nari naradutwaye ahita ahamagaza sekirite ngo jya ku nzu y'ikinge ngo jya ku nzu y'ikinge noneho ibintu bye ngo tubigumemo ndebe aragenda agiye agasanga umutipe nagiye kera ubwo ngubwo ikintu cyaje kuba yarasohotse akiva muri biro abona abantu barimo urumva bari bageze umujinya ngo gute umwe nk'umudahemba umu DJ birahure bagakubita hasi ibaze nk'aho nyine abantu bari kugwanyiriza gutyo umusore ngira ngo uramuzi uriya mu boss hari agatipe nyine nk'uko nyine tukaba twasohokanye waka ukamena ikirahure amureba yatera agikubita hasi ngo birukanye DJ n'umwe ngo reka tuyitahire yahise agafata araterura ashyira nka hano arari kugikubita hasi kandi icyarimo babandi bose baramwatatse bose yarakubiswe iryo joro ndabihagararaho neza ntabwo mubeshyera yarakubiswe baramukubise kuko ari hafi ya polisi polisi niyo yaje gutabara urumva nyine abamwenyewe baramukubise ndabizi neza ntabwo mubeshyera baramukubise kuko ibintu yakoze ntabwo ari iby'u Rwanda yaragafasha akira hano ararekura ibaze kurekura umusinzi nawe bose bahise bataka barakubita mu gukubita njye nari nagiye urabyumva yandwaye inzika arambwira ngaza aranyandikira ngaza neza polisi ngo amadeni namugiye mu bya 180 ndamubwira ngo nta kibazo ariko nzatukwishyura dura ni duke ubwo ngubwo nkimara iminsi nk'itatu numva telefoni irampamagaye ubwo yari muri demira demira irampamagara nshaka ko dukorana umubosi wawe yari umurundi nawe yaje kwitaba imana yitwaga budi abantu baramuzi budi turahamamagara turaganira twumvikana amafaranga senkisa ku kwezi kumbwira senkisa ku kwezi rero nawe urabyumva muri icyo gihe wowe gupfuye noneho neza neza oya ikibazo nari mfite narabyimbaga numvaga njye nsumba abantu bose tu ariko ni ibintu bibaho ku muntu wese
na mafaranga winyira buheri ubwo nyine kuva kwingira kuva kuri televizyo nkabona message kuri Facebook turakwemera umva bikuba byacitse kintu cyaje kuba ayo mafaranga yampembye kwezi n'igice urumba ayo mafaranga arimo nibwo bwambe nari mfashe ku mafaranga ngana gutyo noneho urumba nahise njya muri geti meze neza nahise njya muri geti meze neza ubwo girlfriend natiritaga ntabwo twabaga tukireshya umvaga namutunga arumba oya nujya guseka urabuzanye behind ibyo wavuye umuvuga mukanya noneho girlfriend no kuvuga ngo niba twaravuganaga nka harimwe ku munsi byatangiye kuba rimwe mu cyumweru namugandi busy nahoragone amugandone ya baby done uretse ubwo ngubwo demira ndakora amafaranga nkayabona nabwo ntago nange ntago nahageraga bya bintu nyine ukaba ufite nk'agapampe hariya akaba gakora ku by'umukaza aho ngaho ubwo televiziyo mbanyifashe gutyo nibwo kwajire haje guhitinga kwajire mu kujyayo rero nago najyagayo ngira ngo ubwo nge ni ukuvuga ngo navuganaga namwe twabaga tuziranye najyagayo nahisha isura gutyo nkumva ko umuntu wese anzi tu kandi mu by'ukuri nta n'umuntu nyitayo ahangara aka message naho abantu gatoya nyine ntuzashukwe n'akantu no ukabona akantu gato kaje ngo wikange ngo wumve ko ibikorwa byacu utangire kumva kurenze ku bantu ibintu byose birarangira kandi ugaciringa ugacisha make nubwo rero ubuzima nagezemo kugira ngo ngere kuri televiziyo urakoze cyane kutuganiriza ku buzima bwawe ndagira ngo twinjire mu turundi tundi turundi tundi ni agace gasoza ikiganiro hari aho wavuze urugendo rwa mama wawe hari aho wavuze uko watangiye byanteye amatsiko yo kumenya kubijyanye n'amashuri yawe ubwo amashuri wayaretse ugeze mu wakangahe ese waba warigeze amahirwe yo kongera gukomeza wabyumvise tugitangira wabaye mu buzima bugoye bubi wenda uyu munsi uri kuri televiziyo ariko abantu ntabwo bazi ko wabaye muri ubwo buzima bubi amashuri byaje kugenda gute nge urumva narangije P6 mpita njya muri senior one ariko nyine muri ano mashuri nyine bakomeza wa karindwi ibyo bintu byose nabitangiriye nari ngeze mu wa kabiri nibwo watangiye guhura n'ubuzima bubi nibwo natangiye guhura n'ubuzima bubi nyine ntangira kumva ko nyine ubuzima ndimo butamagije yego njya kwishakira ubuzima nagira ngo tugiye tugitangira ikiganiro harano nakubajije ku bijyanye n'ubuzima bwawe babayemo mbona ugize ikiniga ni ukubera iki Caspi kino nakubwira cyo yago njye buriya turi n'inshuti haza ni wanyu abantu uri kubwira umukozi wo mu rugo wanyu nawe ushobora kwinjira mu cyumba ugasanga nagiye wambaza n'icyabiteye akwihorera tu ubwo nyine ibyanjye nawe bigarangira aho ngaho n'undi umuntu wese tuziranye mukumpa amahoro mu mutima njyewe twamenyana nagusura iwanyu n'ujya gukorera ikintu umukozi w'iwanyu wo mu rugo kitari cyiza cyangwa mukumubwira nabi uzajye ku ruhande mu birangiza ariko nge uzagerageza buryo nge nazabibona ni ikintu kimbaza kuko ntabwo nabibayemo mu buzima bwiza nicyo cyaguteye ikiniga yawo kuko narababajwe manya narababajwe ibaze nyine kubona yago umuntu w'umumama kuza akubwiye ngo geruza n'isukari mugapfa ko wumvishe nabi ukazana inusu wari kuzana ikiro aho kugira ngo nayo ndayakira akayigukubita mu maso ubwo buzima bubaye yego abo bayemo kabisa ubwo wakoreraga nakoreraga ikabuga kuko ndumva nta handi hantu nigeze nkorera nakoreye ikabuga hari ikintu kigize no kubaho mu mama waho aragenda nyica mu mutwe sinzi nimba ari wibone kuko tujya tunavugana n'abajya mpamagara arambwira ngo ngiye kuguhanga ishuri ngo wige ibintu ngo bya computer ugasanga ni ya mishinga itishyura wari kakambeshya ko hari amafaranga aca ku ruhande akishyura ugakora nyine gutyo to nta kintu akumarira na kimwe ngira ngo biragoye biranababaza kandi burya kugira ngo ubone umuntu w'umugabo agira ikiniga kugeza naho ashobora kurira
nuko hari ibintu byinshi abayibutse njya ngo tubwire utuntu tumwe na tumwe ugihurira na two muri kano kazi mu kazi ko gukora mu rugo ko gukorera abantu mu rugo udashobora kwibagirwa nibyo navugaga uyu munsi twe dukora inkuru zo kuinspira hari abana bakiri batuye bakobona kuri televiziyo bavuga bati turifuza kumera nka DJ Caspi ariko batazi ubuzima bwo guseriva batazi ko wakoze ubuzima bwo mu rugo kuba umukozi wo mu rugo batazi ibyo byose bakubona hari kuri televiziyo bati dore umusore wa Madrid dore umusore wo mu bisubizo dore umusore wo mu biryo niko abenshi bakunda kuvuga ndagira ngo tubwire utuntu tumwe na tumwe dashaka kuzibagirwa twagiye tukubaho muri buno buzima yego ngiyewe muri ubuzima indaro indaro mbito ngiye naraye ku biboro bita niba ari ibiboro bimeze nk'abiri ya by'imikindo to ikindi kintu ubibagirwa ikintu bita kuryama nabwo isanzu ushobora kubona nyine uburi umuntu utandukanye n'abandi bana aho ngaho yego gusa icyo nabwira wenda nk'umuntu nge sinzi ukuntu wenda meze nge umuntu wenda umuntu wese wifuza kumva ko yaba DJ nk'umupeto wenda umuntu arakavuga Caspi n'ibiki n'ibiki nk'uko wari uvuze ngo wambona nk'umwana wo mu bisubizo aya ngenza ubuzima ariko nanone kuba mu buzima ntabwo dushobora guhura mu buzima mu muhanda gutya ngo bimbonemo no nabayeho mbabaye igihe kinini ntabwo ngomba no kubabara nyine mu buzima ngo mfite bwo kwiha icyo nshaka yego igihe wagize ukwiheba wenda ukorera umuntu niki cyari cyakubaye ukumva urihe byo kumva wanze n'ubuzima ndi gukorera umuntu ikintu cyambayeho nkiheba ari umumama nyine waho hantu nakoreraga yigize kugira bigize ku nyine umugabo yigize gutegura umushinga wo gucuruza amasambusa anshyira mu buzima bwo kujya nyine none nta gukara akazi ko mu rugo oke nako karakanye reka kankuramo ambwira ko ngomba kujya nyine nzengurukana amasambusa muri kabuga nge ayama nkagenda nyine nkicara ahantu tu nkagenda nkitsimba ahantu urabona ari akurukiko kurukiko rwa kabuga sinzi nimba hazi hafi na payele agera ngajyana gutya mu bihurutu nkicarana ya masambusa naba mfite amafaranga nk'ibihumbi nka bingahe afata amasambusa amwe nkayakuramo nkayahera abapetitu ayihera abapeti babaga baraho ngaho kugira ngo nerekane ko naturura ariko ntago wambwira ngo wazengurutse kabuga yose ngo ubure n'umuntu ugura amasambusa ngo nyine iyo ndobo ngiye yarayifataga akayimpereza nyine ngiye nakuze ndi umuntu wumva ntagaragara ku kintu kidasobanutse tu noneho ikintu cyaje kubaho nyine nayicaraga aho ngaho mu gihuru mfite iyo ndobo y'amasambusa tu nicara nkarira nkumva ko nyine nta handi hantu nyine kariyeri yanjye ariyo ngiyo ari aho ngaho birangiriye mu masambusa nkibaza uburyo nzazenguruka akabuga ndi kugenda n'indobo y'amasambusa bikanshanga nkafata amafaranga yanjye nimba ari nka bitanu mfite afata amasambusa hawanye n'ibihumbi bitanu nkayakuramo amwe nkayarya yo mbashije kurumba ntabwo narya amasambusa y'ibihumbi bitanu nkayapasa abapeti nyine bakayarya andi nanjye namara kuyarya namara nyine nkakora uburyo cy'umubare ugwamo asubira inyuma nkata ntabwo kuko kugenda njya ngo ntabwo byansabaga metero nk'icumi wape ntabwo byageragamo noneho n'abapeti bo muri izo karitsiye twabaga ngenda numvaga nashaka kugenda n'abantu nyine b'abasirimutu ntabwo nabaga nagenda n'umuntu duhuje akazi ntabwo nabikundaga hari abapeti aho ngaho babaga bigaga kuri apaheri bigaga kuri aperuwa twagendanaga nyine noneho nge hagira ipfunwe iyo bambwiraga ngo utaha ujye guteka nyine numvaga ntazi ukuntu mbaye muri njyewe nicyo kintu wakorewe muri mu kazi ko mu rugo wamara kugikorerwa ukajya nk'ahantu wenyine ukiherera wenda nko mu cyumba ukarira ukanicuza cyane ukavuga uti wenda iyo mama abakiriho ntabwo narigura n'ibibazo iyo data aza kubakiriho ntabwo narigura n'ibibazo ni umunsi nigize kumara guteka ibyo kurya noneho nge bakambwira ko nari bujye ku meza nabo bakamfata ibiryo bakabigenda bakabinshyira aho ngaho mu iyo nzu nabagamo kuko nyine numvise ko ntari umuntu nkabo nicara hano nyine ndarira ndavuga ni nimba abantu ntashobora kwicara ku meza nabo kandi ari njye wabatekeye ibiryo ni ukubera iki nareba agaciro nyine mama yamperezaga kuko nyine mama yarankundaga kuko ni njye muhungu we wenyine yari afite ansomagura ibintu nyine nkahita mbona ko bamfasha ukundi kuntu ngiye nkicara nyine nkabyibazaho bigatuma niheba yego hanyuma uvugana n'abana bangahe Caspi babiri b'abakobwa bariho bari hehe bariho barashatse muri muto
warabuze mama wawe ukabura papa wawe wendo mama akabane nawe wabuze nyuma uyu munsi ukaburi mu DJ utangiye utanga n'ikizere ko mu minsi iri imbere nduzaba uri ku rwego rwiza nk'urw'abakuru bawe bandi bakubanjije muri no mwuga niki kintu kijya kikubabaza iyo wibutse ko ibyo urimo gukora uyu munsi mama atabibona cyangwa se data wawe atabivi ikintu kimbabaza nuko mama yapfuye nyine nta nta kintu nigize mwana kimwe ego uko nimba mama yarapfuye aribyo yarateze aribyo yiteze kuri ngewe byarambabaje kuko nimba ari nicyo gitenge nagombaga kumuha nimba gift yari yose nagombaga kuba nyine yapfuye nta gift nimwe muhaye ngewe ego ego nicyo nkimushengura umutima ni kirambabaza yago cyane hanyuma muri kano kazi ibyo aribyo byose nubu ndabizi biragoye kandi ukomere iyo wibutse ko wabuze umubyeyi wakundaga waguteteshaga ariko abo wabanye nabo nta numwe wigize kwereka urukundo wenda byanakuviramo kuba wakwiheba cyane ariko uyu munsi uracyasunika uracyagerageza ugerageje wakoze mu rugo wakoreye abantu batandukanye ariko uyu munsi noneho hari abantu bakubona bakavuga bati DJ Caspi ava nk'umuziki neza DJ Caspi ese bira bintu byabyigiye ndagira ngo natubwire uyu munsi hari uburyo uruganda rwo kuvanga imiziki rurimo kugenda ruzamuka mu rwego ubona harimo amaronko birashoboka ko umuntu yabikora bikamutunga yego amaronko arimo pe kuko shows nyinshi nagiye nkorora zizi ikintu kinyinspira cya mbere nta rundacuranga numva umuntu ambwira ko nabikoze nabi kuko ndabyibukura bizi njya kubona iriya show ya MTN araga performance gato nakoze umubosi akunda uburyo ncuranga nibyo byamejejeho amahirwe gusa nyine ubigiye mubikunze atari ibyo kuvuga ngo nyine ufite izindi parapara birakunda kandi ntuzite ngo ufite ibikoresho we koresha tala yawe neza yego hanyuma mutuntu tuni tugana no ku musozo muri kano kazi ko gukorera abantu mu rugo umuntu wakubabaje ntumuvuge izina ariko tugura icyo yagukoreye uretse abo ngo batoranyije ibiryo byo bakabijyana kugira ngo udasangira nabo ku meza undi wakubabaje yagukoreye iki kibazo narahita bimenya ngiye cyiza ikintu cya mbere kinarenze abo bose nyine ngiye twagiye dukorana ubu nyine ni nka ba sisters ba brother turavugana umunsi ku wundi waramutsute umeze neza nta n'umuntu nyine bo n'uburyo bavugamo babwira n'abandi bantu nkunga ngo buriya ni brother wacu nyamara ndumva rero oya nagara abana pe kuko nta hantu nigize ngira mba ngo abana babo ngo tubane nabi n'ubu turashya abana kandi neza rero kwifata nkavuga ikintu ntabwo mbishaka ngo ntuvuge izina rye ariko uvuge icyo wagukoreye kuko byarabaye n'ubuzima wabayemo ikibazo nabo babaga babizi kandi barabibonaga ariko bagatinya igisure cy'ababyeyi babo ntabwo nshaka kubivugaho rero ntabwo nakifata ngo mvuge ngo yankoreye iki ngiki nabo barabizi byabaye ibyo bintu ntabwo rero nakifata ngo mvuge ahita avuga nyine naba menshoninze nabi yego wabarigize ukubitwa n'umukoresha wawe ayo ni nyinshi wenda umumama niwe wazaga akanshira mu maso ariko ubu nawe sinzi mu mezi yashize yarampamagaye ambwira nyine nzamusure n'ibiki kuko ari ukuntu umuntu aguhamagara atarakwitaba mbese ngo ubungubu ngo ari bunyitabe nyine ukumva ari muri izo mpaka ari kuvuga ngo ushaka ngo ntabwo ari bo twitabe tu ntamwitaba ntabwo rero njye ntabwo ndi umusitari ubundi ntabwo ndi umusitari yago voya ntabwo ntabwo nkunda umuntu binyita ntabwo mbikunda kabisa hanyuma rero ubutumwa tugana ku musozi ubutumwa wagenera abakozi bo mu rugo ndetse n'ubutumwa wagenera abakoresha baba bafite abakozi bakoresha bo mu rugo dusoza yago ngiye kubwira umuntu ufite umukoresha rero nayimini ufite umukozi mu rugo namubwira akamufata nk'umwana we pe kuko ntaguzi kuko aka kanya hari abafite abana babo kandi bo bansaba ubufasha yego babaye abahanzi babaye abashyi ariko bo banyandikiye bambwira none se wadufashije ukamfasha ku kintu iki n'iki kuko we nubikora we mukoresha uri kubikorera umukozi wawe uri gusibira amayira umwana wawe kuko ntabwo ariko bose hari abantu bafite imitima itandukanye nshobora kugira gute kubana nabikore no nawe arakarira n'umwana wawe ariko icyiza ni uko we waba bakiriya ubanire neza umukozi wawe kuko ntabwo uzi inyuma ye ntabwo uzi imbere ye uko bizagenda yego hanyuma rero tugana ku musozo ntabwo nabura mesaje nkuha mushimire cyane kuba wemeye kuganira natwe mushimire cyane kuba wemeye kutubwira urugendo rwawe
abenshi bakubanaga kuri televiziyo ariko batazi ko wabaye wende umukozi wo mu rugo batazi ko wabaye ubwo buzima batazi ko wagiye za Nyagatare batazi ko wagiye ngo zatabagwe nkuko nabikubwiye ni ndahi wacu ngeri niho nkomoka batazi ko wakoze aho za Kabuga batazi ko wabaye ho mu Gatenga Kicukiro bakubona gese hariya nange ibyo bintu waruvuze bitubaho bitubaho ugasanga nk'imiryango yiwanyu yanze kukwitaho ariko bakubona kuri spotlight bagatangira kuvanga uriya ni mwene wacu uriya ni umwana wacu nge ndi anko uriya musore mubona witwa yago runaka uriya mwana dufitanye isano kubera ko akubona kuri spotlight wirwanyeho imana ishyiramo umugisha ugira ibyo ugeraho ukumva abantu batangiye kujya gute kukwitirira mushimire cyane kuri no message utambukije mushimire cyane ku kiganiro kandi mwifurize iterambere you still young uzagera kuri byinshi and I believe in you that you will achieve your goals man kandi aho wavuye niho hari habi ugereje naho ugeze so courage mu kazi kawe uzakugana uzamufashe kuko wa mugani wowe wenda harabanze no kugufasha ariko uzakugana uzamufashe ntuzagira usubiza inyuma kuko you never know what tomorrow holds maybe what you will support today cyangwa what you are going to support someone who is supported by you today maybe azaba asupporting umwana wawe tomorrow reka ngubwire ngo courage imana ishyira umugisha mu byukora imana ishyira umugisha mu kazi kawe hanyuma nawe mu minsi iri imbere tuzabone wenda ushima imana uvuga uti haraho navuye hari naho ngeze nshimira imana wakoze cyane kaspi wakoze cyane nawe